tabana mu Rwanda yamahoro meza Mukankusi Tasiana ni mu bagize imiryango 48 imaze kwimukira mu mudugudu w'ikitegererezo wa by'Imana uyu mubyeyi havuga ko aho atuye ubu hatanga icyizere cy'amasaziro meza narabyishimiye cyane twose nshima nuko perezida nawe yarebye aterekana ubakire abantu banjye amazu meza n'amasaziro meza nyine kubera yuko ntaho nzavuga ngo ndajya kubaka cyangwa sinzu yanguyeho rwose ubundi nyirimo ndishimye mvuga nti arejeje ubundi nzaba nkirimo nta kintu izaba aho nzageza hose nzaba ndi mwiyo nzu yanjye impinduka z'ubuzima ntizibonwa na Mukankusi gusa kuko na Dusenga Umuremyi Eric avuga ko ubuzima abayemo ubu butandukanye cyane n'ubwo yahozemo agituye ashobora gushyira ubuzima bwe mu kaga ikintu cya mbere ni uburyo hubatse icya kabiri mu by'ukuri turi abantu bavukiye mu nzu zitandukanye zitari mu nyubako zimeze gutyo nicyo kigaragaza ukuntu zimeze gatatu ukuntu byateguwe twabonye ko hari ibintu byateguwe igihe kirekire mu by'ukuri niho mpamvu twahoze dushima hari umuntu wageze mu nzu atarabona inzu nk'iyingiye siza amarange meze neza nk'ubu ngiye ndi mu nzu ifite amatara atanu atandukanye bite dushe urajya muri kwiherera bisanzwe nk'ubu kandi byiza kandi bifite isuku ahantu twari turi ntabwo twari turi ahantu heza mu by'ukuri ngiye ndatanga ubuhamya aho twari turi ahantu umuntu reka mbivuge mu kinyarwanda kuko kubivuga nta kibazo aho umuntu avidura tuwarete ugasanga umwanda uri mu nzira imvura yahita ugasanga inyo ziri mu muhanda umva ni ikibazo reka kubivuga ni ngombwa none tugeze aha ngaha dufite umutekano turaryama tugasinzira nta kajagari gahari Minisitiri w'ubutegetsi bw'igihugu Profeseri Shyaka Anastase aganira n'abaturage bamaze kwimukira muri izi nzu yabasabye guhora biteguye kwakira indi miryango izajya yimurirwa muri uyu mudugudu avuga ko igikorwa cyo kwimura imiryango isanzwe ituye mu manegeka kirimo kugenda neza ubu ni inzu 48 nizo zihari zuzuye izi zindi zose turacyari mu mirimo ya nyuma ariko hari izo batubwiye ko mu mpera y'icyumweru gitaha kidutangiye tuzatangira ejo bundi tuzabona andi mazu nayo azakira abandi turifuza ko uturimo dusigaye twanyuma two kunozanoza twihuta ku buryo muri uku kwezi kwa 12 imiryango myinshi yimuka aho uko muhareba izi nzu zose zizakira imiryango 420 ubu tumaze kubona 48 gusa ubwo ni nk'icumi 12% izo zindi zisigaye zigomba kuba zarangiye muri uku kwezi kwa 12 zirahagaze nasigaye turimo tw'imbere gusa dutoya ariko natwo dukeneye ko tuturangiza mu buryo bwihuse kugira ngo n'abandi bashobore kuzijyamo ibikorwa remezo birimo irerero n'isoko biri mu byihutirwa bigiye kubakwa muri uyu mudugudu wa by'Imana mu kagari ka Busanza tuzatangira kubaka icyiciro cya kabiri kubaka izindi inzu nshya zizagibwamo noneho n'abandi ariko muri icyo cyiciro cya kabiri cyiyubaka tuzakurikizaho ku ikubitiro irerero n'isoko abantu bari aha bahahiramo kandi banakoreramo banacururizamo nabo kugira ngo bashobore kwibeshaho amashuri yarahari ari hano hafi naho bivuriza harahari ariko ibijyanye n'irerero twasanze haba ari kure ku bana bato naryo rizahajya rizihuta cyane bitarenze ukwezi kwa mbere rizaba ryabonetse kimwe n'iryo soko rigomba gukoreshwa kugira ngo abantu ba hano babeho neza gusa icyo twishimira ni uko urabona aba baraha na mbere bataraza ntabwo bari babyakiraga nk'uko ariko nk'uko mwabyiboneye ubu mwuka ni mwiza kuko bahabonye abaje niba amazi ahari batarahari muri rumeze neza bati bimeze neza inzu 420 nizo zimaze kuzura muri rusange aha Busanza mu karere ka Kicukiro hakaba hazubakwa inzu zigera ku 1000 umujyi wa Kigali uvuga ko hari abaturage bagera ku 600 batuye mu manegeka kuye bakuramo bikaba bizajya bikorwa uko amikoro abonetse kwizera John Patrick I Kigali